katunikomereze n'igice cya 32 turatari kureba Angela wacu ndetse dutangiye Kadira avuga ati nenzi ko turahura muri restaurant gusa ahangaha utsenya mukobwa nago twabyumvikanye aravuga ati ariko tuzawana nta bintu bya danje nabirenze aravuga ati birerenze kuko umaze kunzana handi hantu tudafite uko twabyumvikanye aravuga ati none sibwo bigende bite aravuga ati ngenda shaka kujya kungurira shokora utangiye kungira umukozi atoya shaka kunzanira shokora Kadira sigara kuno yitotomba aravuga ati mananjye akagakobwa gasige kamenyera nuko ahita ajya kuzana shokora aravuga ati ngiyo rero tamira ngo tamira tugende iyo tujya ahita muhereza shokora naratamira iki muri kureba Angela yambaye nako nazi yambaye muri kureba kino gikoti kigura 12,000 ni kujya nyigurisha kuri ya website y'abanyarwanda yitwa nk'ashop.com bakomeza kuri no sasa nazi yazanye Kadiri hakunonga mugurira ibyangwe kubera ngo bari muri propaganda kugira ngo bigarurire nde Angela kandi Angela ko yagaruka uyu nazi ntagaruka unda afite nuko ashaka ko yongera kumera umukozi wiwe Kadiri we nawe urabizi Kadiri ashaka kumugira umugore nyine ugiye kumbwira ati ikintu cya mbere wenda gishira gukura umukobwa kwambara neza nimba ari ibintu bitatu bya mbere abakobwa bakunda kwambara neza kuruta ikindi nicyo bita confidence nacyo kirakonta ariko cya mbere byo ari kwambara neza hakuno sasa uyaraza akarya utwari twose akanuka tambuka arambwira ati meze ne ati hano meze neza irashati Kadiri yambariye mwe imbere yigurisha 6,500 aravuga tumeze utati nimeze fresh nuko ambwira ati ahangana neza ariko harimo akantu k'umunyacyaro kaduhinde n'indi myenda turebe ubwo bari gushopinga aravuga ati nawe urukongora aravuga ati yego ugomba gutsinda umutima w'umukobwa baragiye barashopinga aravuga ati nyamara ibi bintu wanzanyemo byo gushopinga sinzi nimba birarya aravuga ati oya ati nabirenze reka duhere kuri ibi ngibi aravuga ati nyamara iyi myenda nubwo uruko ngo wayinguriye ndabona na bintu birenze aravuga ati nagaraho ngaho gucyo gusa reka ngira hano nkujyana reka tujye no kuri ibintu by'inkweto aravuga ati iby'inkweto se kandi ibyo bijemo gute atuzi imyenda ko nayiguramo n'ikibanza ipariseri cyangwa aho nuri kiwacu mu cyaro none dore dufashiye hafi miliyoni zinge tuguzemo imyenda iriya myenda ibihenze nuko kuri ya website yitwa nk'ashop.com nyihendura dore cya kintu nababwiye nazi yambaye iki abakobwa bagishaka 12 byawe ugahita ukibona nuko uyu ngo ahita amubwira ati koko se ati izi nkweto ntago zihagije kujya twajya kugura izindi nkweto amubwira ati wapi katugenda avuga ati ntago nabyumva koko se ahita batambika ngo bajye kugura inkweto nuko uyu ahita amubwira tumva nzarira n'injugu nkenye n'injugu uramukobwa ari kujya twari twose dutambutse ari guhitagura mu kanya amaze gutuma agashokora agatuma gaki navuga arangije arahita aramubwira ati umva niba ngibi gerageza wana avuga ati mana utangiye kumbera umwana mwiza shana ukuru yambo kurenza uko nabitekerezaga batwerekana none hakuno ku Rwanda ari abantu babiri bahari ninde ni babandi bari gupanga gucika iri joro bagomba gutoroka bakagenda biragenda gute birabahira simbi zikaturebe nukarangije ahita amubwira ati ese urabona iyi nzu imeze ite iyi nzu hano umeze gutya na gutya ariko dushe zayo ndabona zifite ikibazo iyi dushe ndabona ari ntoya ndumva tutayibamo wayikunze baravuga ati ngiwe twarara no hasi umugarama kanikosha ngo no hasi ayaryama nimba umukunze mujane yego muteteshe yo propaganda umukobwa ari kureberaho avuga ati icyambere nuko naba ndi iruhande rwawe ndetse aho twara hari hose inzu ntago nitengo ni ntoya cyangwa dushe ni ntoya aho warara hose nanjye ariho ndyamye nakumva nta kibazo mu minsi ya mbere ubundi kimujyana nukabavuga ngo ubundi ngicyambere ngo n'ubuzima ngibindi bizaza mwamara kuhagera arakwihindukana urabazi abashuti banjye bajya bamubuhamya bamanye ujya mbwira ati musaza wacu ntukarongore nanjye nkahita bati kabisa ibyo mushiki wanjye mbwiye bura nibyo uramwambwangije nje mbwira ati nanjye ikintu cyo nkunda ukuntu uri hambo uyiravuga ati kandi nkunze ukuntu nshigikiye nibwo bwa mbere nkubonye uri muri iyi modo usa nka wishimye nyamukobwa arishimye uyu munsi agiye kubana n'uwakunda bura nubwo mugurisha ibyishimo byanyu icyambere ngo na amafaranga niko bukobwa usigaye ngo na amafaranga nta nubwo ari amafaranga oya ngo na amafaranga icyambere ubundi sikara amafaranga ngibyo byiza ngo ku rukundo rwizana niko byo nubo bavuga ubundi icyambere na amafaranga nanjye ariko nzajya mbwira abakobwa dufite amafaranga nukarangije avuga ati rero ibigikurikiye tujye kujya muri salon de coiffure turebe ko twajya kukogoshisha hari kuri Sky ku Gisenyi kwa Neri wa mukwafiri wara ku Gisenyi n'ujye kukogosha aravuga ati nago nabyemera ati none se ibi byose bitabibure koko no kuteretangira aravuga ati yego rwose cyane aravuga ati ariko Kadiri kankubwire uri umwana mwiza n'ubwo utajya ukunda kubigaragaza aravuga ati wayabana nawe winshimagiza abana na bintu bya danje uko yaravuga ati ariko rero ndikumva ntameze neza ati none se wamera neza gute ati gute se aravuga ati nyine ibintu byose byatambukaga wabiryaga ati cyangwa nimba ushobora kuba wenda utwite ukaba utabizi
uriya mukobwa nazagira ubwoba. Aravuga ati ugize ngo iki? Ati wabona utwite wenda wowe ukaba utabizi. Aravuga ati ngwino hano nkwereke. Ati ko mbona uhagaze si bageze hakuno sasa kimara kumbwira ngo wenda nimba utameze neza ngo munda ngo birashoboka ko ari ikibazo cyawe ukubera ko kurya utwaye twose ubonye. Ati birashoboka ko wenda ushobora kuba utwite. Ati nabyo bitekereza kuko warya gutwe twose n'umutware twose uyagize ngahindukire abona nazi yasigaye inyuma afite ubwoba. Aravuga ati yewe ko tutagenda ati oya naha tuje kuri iyi farumasi hari utunini nje kuba nahagura ariko nugufera no kumufera ari kumubeshya. Uyu nazi yahise agira ubwo akimara kumbwira ngo wabona twite. Aravuga ati umva urabizi ibya saro bibyo tuzaba tubijyamo nyuma. Ati ndi kubona amasaha yamaze kudusiga. Uyekira hanga yitegereje kuri kunuza kuri mashini yiwe hari ukuntu nyine umuntu aba afite access kuri bank account ziwe ariko ari kugenda kuri link wenda ya website ya banki runaka. Nge mbitse muri ya indi yacu ya banki y'Abanyarwanda twese turayizi banki sako murenge sako niyo yanjye ubundi. Ibyo bindi rero byo kuvuga ngo kanda kanyenyeri ntago mbizi nge njyana gatabo ni buriya n'abakora limit no mpamvu wanyoreza amafaranga cyangwa bikanga we ni mugaseko ukahitaza ku ruhande aravuga ati nge nago nabyumva ukuntu amafaranga yanjye papa yamburokira amafaranga kumbe Berigini papa yamuborokiye amafaranga. Aravuga ati none n'inzu yanjye n'imitungo yanjye papa yiborotse. Dore BBC hara mu buryo hasi ya kino cyapa cyitwa Bero Films muri kureba dore haruje kubumviriza uko bari kuganira na muze atifu haruje kumviriza mama wanazi nuje kumviriza. Ati papa ibintu yankoreye ni ibyamfura mbi papa ibaze iki imitungo yanjye borotse. Wa musaza araza aramuturisha mbwa ati tuza murabiza abagabo gupanika twebwe biragora ntago dupanika ibibazo ngo bizoya ibyo ni by'abagore ngo ubwo se ngo nabigenza ngo tinga imitungo ngibaze ngo ko niranze nayiguze mu mafaranga yanjye ngiri ko papa yapanitse. Twabagabo tatuzi iki byago biho tugomba we gotta fight for it. Uko uyaramubwira ati tuza uraza kugana na muzehe nyuma. Ese uziki wenda muzehe ibi ngibi papa wawe wabona ibyo yapanze kugira agukeneshe cyangwa se akwambura imitungo yawe yose ayikuvaneho n'ibyari bye wiguriye bikuvana kugira usubire iwanyu wongere kumubeginga mbe gusubire ko ati papa ntago nigize umwana ntago nabaye umwana mwiza umbabarire wongere ujye gucinya inkoro kwaso wenda wabona ibyo papa washaka. Aravuga ati none se urumva nabaho gutati nanjye ariko nagutunga cyangwa mbwira nimba ushaka muri company zanjye uyu buri imiryango yombi ifite amafaranga yego nyine abahanga uyu muryango ko banazi nago barusha amafaranga muzehe zigi ariko nabo barifashije bafite amafaranga amamiliyari n'amamiliyari apana miliyoni oya miliyari amamiliyari ne kuba ati ariko nanjye ushaka muri company zanjye nagwamo amafaranga nuko uyu uri hirya gaseka ati ye papa se nawe yabageze bari kumutuburira nk'agahungu k'imyaka 20 buri abahungu imyaka 10 na kugera kuri 23 bakibafera bakibatuburira. Iyo umukobwa gufatiranye n'ubucakura abakobwa bafite imyaka 18 19 ufite 23 agukoramo akazi ugahita wiga koko namo byo mvuga ngo abahungu cyo koze ngo ninyana zimbwa ngo nta rukundo mugira uza abakobwa baramukozemo akazi. None abahungu bajya bigira ngo karaga kobwa nagakozemo akazi kumbe niko kadukozemo akazi tutabizi. Ibi bikobwa ku ruhande akomeza kubwira ati ndetse nimba ushaka nagwa akazi ndetse nimba ari n'inzu ushaka ngena nakugura n'inzu. Uyu mama wanazi arikangarwa ati papa ibi yakoze nago nabyumva batwirikana none nazi ari ku ruhande yavuga ati gushopinga byarangiye ariko urabona ukuntu wambaye neza turukuntu no kadire sigaye yambaye wagere yahaye kuri shop bita nk'AGASOBANUYE.com muyige hiyo website. Ubu ngubu ariko hari utuntu duke we yaho nkuri aka episode ariko muzarebe ejo nka saa 8 muri ibintu nzaba naba posting byadanje koko. Uyu munsi ndaje utuntu dukeya kugira tunashize kuri promotion ejo none mbateme ibindi bishyashya nzaba naranguye. Nuko yahita avuga ati reka nkubwire rero ati ibindi byose byabaye ugisigaye no kujya kugurura byo ubundi citegura gutangira date ukaba romantique nyine ageze hakunina aravuga ati urabizi ngenge gutaha rero kumbe uzana ari kumuhamagara katurebere genda bite. Nyaboneka mukande subscribe nyaboneka urebe kuri video hasi yayo muri commentary link nashizemo iyo channel mujye kwikanda subscribe kuko niyo tuzahita dukomerezaho. Channel nayo ijye kuzagera cyo yega gasobanuye n'ibintu bijyanye n'ibiganiro n'amakuru ariko cyane agasobanuye kanyu nago nzakabimo muhumure. Kandi iyi tuzayisuza ku mugaragaro mwebwe muhumure nta kibazo. Ujye ureba nimbanditse ngo Bero Films gusa yahitaza ku ruhande ahita avuga ati umva noneho nimba ugiye urugendo rwiza
anikuramo n'agati karamwishyurira asigaye hakuno yisatse yumva mundi mufukana amafaranga arimo arebye abakobwa ukuntu bari gutambuka uyu yarara ku ruhande ari kwisaka abonye n'amafaranga hari ubukobwa bwatambutse rogata mana we tore kuntu cyambaye hameze nka cya gihugu gisobanura kagaseri kacu kuri ABEELO films niko bari kuvuga bari abakobwa ati bangeranye no kuri ABEELO films ariko ati we ibi bintu koko bishobora gukora atarinjira mu modoka rumusabiriza mubwiye ati wampa n'agasagutse natwutsaguje yigira umutima mwiza disi ameze nka mama Henry nawe yigira umutima mwiza ubundi njye nkunda abakobwa batanga batitangira bwo ati amafaranga akira nkunda abantu batanga ariko apana ubwo hari abapfapfa bahita bumva ibindi nuko uyu wayitenjira mu modoka utagiye nyuma asije sasa ubwo kurana ndi kwishyushya nibwo film itangiye ako kanya hari umuntu ayisamagara nako hari wahise muhamagara mwita bati ubundi ko nagushatse kuva na kera hose byagenze bite umupira uzana yambaye ngugurisha 500 ati nagushatse nakubuze ese ko utari kunyitaba ariko ubundi kuva ubukwe bwapfa bwanjye ibi bintu byose ndabona utakibyitayo aravuga ati guturuko ngo nago mbyitayo aravuga ati ariko urabona ko sogokuru nawe ari kungendaho mukanya muri urwo bari gora bambaza ngo kutamaga yanje byagenze bite ese ngene by one aravuga ati ariko reka mabwire Angela ngo yanakatiye kadiri Angela uriya mukobwa nayinzi karagakobwa karaho ngaho gasusuguritse nago nayinzi ko nakabwira ngo tubane ngo kanyakane ahita mubaza ati se watekerezaga iki wa muhungu aravuga ati natekerezaga ko nimusaba ko tubana arahita bwanuka agahita avuga ati yego ndabyemeye agahita nsimbukira akanansoma avuga ati ndabyemeye mbega uranzahuye sawa unkuye none uriya mukobwa yise yihagararaho yikomeraho abakobwa mukomere ku byanyu mubikomereho bya bintu muhora muducyura ngo ibyo nabwo byose mujye mubikomeraho rero kugira mutazajya mubicyurira abantu yaravuga ati kadiri ibyo ugiye kumbwira ndabizi ugiye kumbwira ngo ninguhereze inzu ati ngenzi ugomba kuyimereza ati nagukora ibyo mbwiye byose aravuga ati wapi wana nta byadanje nanjye wankuye amafaranga menshi ubwo waragiye hanze sinjya koherezaga amafaranga uri gukina kadege se kayariye aravuga ati rero ibi ngibi nago nabivamo ati okay cyo koze ndakurebera kandi kantu naguhereza ni icyo kintu ariko ibyinsu byo byibagirwa ati ariko ibyo twabyumvikanye toya ibyo byibagirwa shaka undi mushinga waburi gukora ati ariko uratekereza ko ngewe kadiri ko yabandi utaho ku buryo waba ushaka nko guhindura ugakinisha kadiri iyi game aravuga atoya ati none uri mu biki aravuga ati ari diri ndi gupanga umukino ndi gupanga uhambaye wewe ntabwo ahita umenya ndeka ahita mukupa batwereka kuri no muze zijyaho yarari n'icyegera ciwe hari undi mugabo yari ari gufasha ngo asinye amasezerano basinye na kontra kumbe duri mama wanazi nawe aje kuri no aje kwaka appointment mbega appointment mu gihe mbare hari abantu batabarize urabona nka kumwe ubugiye nko kwa meya kugira umubwire nk'ikibazo nka meya runaka ntabwo uhita kwa meya ngo mfite iki kibazo ya ugomba kuba waranditse bizwi n'itariki no baba baragusubije iyo tariki ugiye gusubira ugiye kubonana nawe kubera ko aba yaragusubije mbega ibyo nibyo bita guhereza umuntu appointment kumuha umwanya mwarateguye igihe muzahurira that's appointment it's tips like that type za appointment mbese muri make uyu mugore azakwino kuko na appointment yarafitanye na muzehe bamusubiza inyuma aravuga ati wotegereza ako kanya yinjira afife turabizi ko afitanye amateka na muzehe aje kwinjira barabwira turategereza ari umuntu bari kumwe ahita amagara ati muzehe hari umuntu muri kumwe ntegereze nk'iminota 5 muzakimara kumubona ahubwo ahita yirukana bari kumwe ati injira sha injira bawundi bari kumwe baramwirukana aravuga ati yewe ni karibu ahita buvuga ati uyu nguyu ntago nshaka kabari hakuno none kagende nahita abwira iki cyegera cye ngo genda aravuga ati umva wakoze ikintu cyanyacyo kuba utaratumye bari abana bombi bashakana biriya bintu wakoze ntago ari byo nako nibyo byanyabyo kuko ntago bari kuzashakana ari ababyara kiriya kintu ntago kibaho ariko ngo ari ahantu nginango yisobaneye mu Bugande ngo ari ahantu nanjye numva ngo niyo wasuye bagwa n'umukobwa muhandike muri comment aho hano mu Buganda ariko aravuga ati icyo ndi kugira nkubwire rero Angela uyakivuga ijambo Angela mama wa Nazarahindukira ati Angela ntago byari ngombwa ko ahita ashakana na Ozana mama wa Nazaravuga ati ako kantu kuko niko ariko ntibaza kuri uyu mugore ngibye nibi aravuga ati biriya kosa nago ndabikora nakoze amakosa menshi hahise kuri incuro nago ndaza kwemera ngo amakosa agize kunyigarurira aravuga ati ibyo wakoze ni ibintu byanyabyo arati kandi ndemera ko namaze kubona ko Kadiri ari umuhungu ukunda Angela wamaramaje cyane naba ngihumeka cyangwa se naba ntagihumeka n'ubu rukumbona cyangwa se utakimbona wumve amagambo y'umugore gukoresha naba mbega ndiho cyangwa se narapfuye naba ngaragara cyangwa se mwaramburiye irengero ntuzigera utuma
hari undi muhungu waba usimbuje Kadiri mu gihe ufite amahitamo cyangwa se ugifite ubwo bushobozi. Kadiri ni umuhungu ukunda umwuzukuru wanjye, nakwishimira ko yambera umukwe, mbega mu yandi magambo twamugira umukwe mu muryango wacu. Atariko ibya Ozani ntuzigere utuma ririya kosa riba. Uyu nawe arabyumva aravuga ati ibyo nanjye ndabishigikiye cyane, ariko yumvise bagikomeza kuba ibya Ozani na Angela yegera inyuma ngo yatega amatwi. Uyu musaza aho urutura ikigambo aravuga ati ahubwo uzi kuntu ejo bundi nagiye hariya bari gutuka Angela ngo baje ngo kupresenta ngo ubukwe bwabo ngo na Ozani, uzi ko nagiye hariya bura gato ngo mbwire muzehe ati wari ugiye kubimubwira se, wari ugiye kumena ibanga. Muzehe ati yi nagiye kumena ibanga, ibaze ko nagiye guhita mena ryabanga neza. Aravuga ati oya ntuzamena iryo banga. Ruye aravuga ati yego rwose amabanga ntimuzayamene ntago mbizi. Aravuga ati niyakotse niki bundi wari ugiye kuba ko naciye muzamu. Muzehe aravuga ati nari ngiye guhita mbwira muzehe atifu mvuga ati ibyo mugiye gukorana ari byo, mugiye gushingira Ozani na Nazi nako na Angela kandi bomba arababyara. Ibaze ko numvaga namubwira ati uzi ko uyu mukobwa Angela mufata nk'umukozi wanyu, uzi ko ari umwuzukuru wawe, iri banga ryumvishe. Aravuga ati mana yanjye oya ni kurota bishoboka bite. Aravuga ati ibyo nibyumvishe nibyo. Abyumvanye muzehe Zigi kandi azi ko Zigi afite amabanga menshi ya se. Aragenda avuga ati rero ati iri banga narabibitse ntago azi kamaze kurimena. Abagabo bari abakera koko, si nk'ubu bari kuvuga harangaye bakavuga cyane, ubwo bazi ari ibiki bari kuvuga. Batwereka ku ruhande uyu nguyu ko atebana umwana ndaza kwemeza umwana. Abana bo nako bo muri iki gihugu ndimo si bo mu Bugande hano imbarara, uzi ngo bajya bemera ntago bemera. Nuko ahita avuga ku ruhande aravuga ati ko mana yanjye ko si bundi ngi wabo cyangwa mitire kwa meri mwere kuko nambaye neza ka bakobwa bose bari kundeba. Ako kanya hari telefone y'isi muhamagara ya Nazi, arambwira ati umva mwinizere ko amaze gutegura indabyo kugira ujye kumureba basi cyangwa se umusaba appointment. Ati wenda izo ndabyo zifite si foto runyereze. Ahita fotora ifoto ayimwereza kuri WhatsApp. Arabwira ati aha izi ndabyo nibyo zirakora umuti. Aho yahita avuga ati mfashe umwanzuro rero ngiye guhita njya kumureba. Numvaga ndajya kureba mama ariko kanjye kureba Sheri. Uwo bita Sheri ari kuzinga imyenda. Iri joro yiteguye gutoroka agatorokana n'uwakunda. Anti waraza aravuga ati uko mbona wagira ngo uruguhunga. Aravuga ati oya ngiye hari ahantu nigire kubera ko mwanyirukanye mu nzu yanyu, ngiye kujya kwibera muri hoteli nyine bisanzwe mfite amafaranga. Ngo uyu mukobwa kuva kira kana amafaranga yakoreye agahembwaga mwara rugo nta nicyo tanu yigeze akora, nta nicyo urumva ntiyiguraga makeup, imyenda nyirabuje ntiyemeraga ko yambara imyenda ye. Nyirabuje yambwiraga tuzajya yambaye imyenda ngiye nambaraga genda yanze nibyo bamuherezaga ngo bari bo byambara. Bahita twereka ku ruhande yari kuvuga ati rero cyo ndi kugira ngo ubwire ndagiye. Ati aravuga ati ariko wa mukobwa ukungu kuno kwikunda gusa twese wari ugiye kudukiza ubukene. Ni gute aba bahungu bose babakatira ariko ufite kandi gahungu kari kugutereta sha, ufite kandi gahungu muri kuryamana waryohe. Ubu ngubu yamaze kukuryohera, iminsi yamaze kukuryohera, ubu ngubu urukumva nta kintu wavugana na bari abahungu. Ati buri abagabo bose baba ari bamwe. Aravuga ati uko ari kuvuga amagambo wakamwihorera. Ahita arakara ahita agakura imisatsi. Aravuga ati umva ngenda avuga ari kunsubiza uko akunga ko nagasuzugura nyina itagera nyirakuru akabana nyina w'uyu anti we. Aravuga ati ndakwiyamye icyo umukobwa ari kuri kumubangamira. Ati aka gakobwa uzi ibintu kari gukora wabona ko afite umuhungu bari kuryamana. Aravuga ati vanga agenda. Ati ntago nagenda uyu mukobwa ubundi katatubwira amahitamo ye yahisemo nde yakunze nde katatubwira ibyo ngibyo. Aravuga ati vanga agenda ariko washyanuwe niryara kuzarekera kwangabira umwana. Uyu aravuga ati ngewe reka icyo ni kukubwira uyu mukobwa afite izindi gahunda. Ataragenda aragaruka arumviriza yumva ukuntu nyina ari kwinginga aka gakobwa kakuzikirika akabwira ati none se ugiye kujya kubaye. Aravuga ati ngiye kujya uvanga ngende muri aka kanya nimba ari abantu babiri ntashaka kubona. Sinshaka kubona sogokuru na anti wanjye niwe baba baravuga ngo aka karaya aka gashinzi niwe baramushihura nyine gucyo gusa. Usibya undi w'uruhara utajya umushihura ubundi nimba ari musaza wa nyina nimba ari iki sinzi. Nuko aravuga ijambo ati wa mukobwa we muri hoteli bizagutwara amafaranga menshi cyane, si ngombwa kujya kwa muri hoteli. Yaravuga ati oya ntago ariko bimeze. Aravuga ati nyine nta yandi mahitamo mfite nanjye ntago nakomeza kubana. Ati basi mbwira nimba ari ngombwa ko tujyana tuwe nyogoko. Si ngombwa ko tujyana nta kibazo, ndetse ukuntu nyitaho nakifuje kwa nararezwe nawe kuko mba mbona ugira umutima mwiza. Ati nyogoko nimba ari ikintu ntazicuza cyangwa se nimba ari ikintu ndi gufata umwanzuro mwiza cyane nzi ntazicuza kugeza na n'ubu. Ati ni iki kintu ndi gukora cyangwa se n'ukuntu nanjye ndi kugerageza gukora ikintu nikuriye mu mutwe bwa mbere apana gukora ibyo abantu bambwiye. Aravuga ati wa mukobwa koko surishwa ibi bintu ushaka kubikora. Aravuga ati ntago nkeneye. Aravuga ati ndagukeneye ariko aka kanya ntago nkeneye kuba naba muri uru rugo. Nkeneye nanjye gukora ibintu byanjye nkatangira ubuzima bwanjye nkitekerezaho nanjye nshaka kuba ngewe kuruta uko naba Angela w'abantu. Aravuga ati wa mukobwa rero igihe cyose uzankenera nzaba mpari ndi nyogokuru wawe, ndetse kandi nimba ufite umuntu wakunze
wakunze ibyo nzabigushigikiramo. Niba ufite ukunda cyangwa se ibigushishikaje sanga ibyo amarangamutima yawe agushishikaje. Twese mu abantu twigira ku makosa tugenda dukora. Yewe ndagushigikiye umukobwa yararize bwa mbere mu mateka abonye umubwira ati kora ibyo ushaka sha, mu gihe Anta bavuga ati shakana n'uriya wagashyano we. Ubundi si ibyo urukundo bibaho, urukundo ni scam. Abagore nta rukundo tugira, iyo ugeze urukundo rurizana ni kuyu waba ari kumufira kuko nawe yagize urushako rubi akumva ariko biza, ariko wabona ariko bameze wenda ngiye nkaba ntabizi, ariko ngiye abakobwa tuziranye bose baba bimbwira ati niko bimeze. Hari umudiaspora nibutse wanyemereye sheri ati wowe nzago nkanjye se maye ndahoraga nuko ku ruhande nuko uyu nguyu yahitaza ayambira Anti wiwe, ariko Anti aravuga ati wa mwana wawe ugiye rero ni kure cyane. Akira impamba amuha inoti za 2 za zindi zo mu Rwanda, dore ngizi za zindi zacu za 2 nizo ntara bajya bakoresha. Za zindi za 2 muri kuzibuka zo twakoreshaga kera. Ugaruza ibona nyino filime muri 2020 ingahe, niyo mpamvu nkoresha ko karongo kera, wenda zizaba zarahindutse nditeganyirije nako ni uyu mwaka uri kuyireberaho. Aramubwira ati uzagira amahirwe masa mu byo giyemo, uzubaha amarangamutima yawe nyamukobwa. Umukobwa aramusezerera nuko agiye. Angela asanze uwakunda aragiye araberewe afata no kudufaranga. Ejo bundi ngiye kuzabasobanurira filime igiye kuzagira aca ku ba DJ yitwa akusanye mvugera hamwe muhumure. Ntago mwari muzi ko izisanzwe nzisobanura n'izisanzwe ndazisobanura. Za Barivire burana nge wazibakoreye bayibatayemo, za Bride Flower, za Forever Ndeva n'izindi zose nazibatayemo, za Vishi Kanya, Vishi ya Militi Sintara, kuko hari nyinshi, Midnight Texas. Hakuno ku ruhande uyu ndagira ukurikiraho ikintu kiri kwera ku ruhande, ndagira ukurikira urebe gasubi inyuma gato mu mbabarire. Hakuno Angela kimara kugenda uyu yaje gufunga atarafunga ati yewe niko yewe tate ati muraho yigira umukwe ati yego rwose batwereka hajya uramuhungu yitwa Kadiri agiye kwaba Angela afite rindabyo, kandi Angela twe dusize agiye Kadiri nyamara ni inkunguzi. Hakuno ari kuvanamo amafaranga atondeka amafaranga neza, umugore we naza aramuhamagara yanga kumwitaba, ariko turamuginga ubundi katanyitaba ni ibiki. Hakuno ako kanya mu gihe nuza Angela we yahamagaye ahita mwitaba vana danje vuba na bwanga, aravuga ati bimeze bitatu ibintu nta bya danje namaze kubitegura, atunguye amatike yateguye ati ndaje nkurebe bite tujya ku kibuga cy'indege. Nuko ari kumanuka ako kanya kumba wamwumvirizaga aravuga ati yewe meti mwari mugihera, ahita ambwira ati wa mugore twabonye meze nka BBC muri rugo, ati ngiye muri gym, ati mugiye muri gym aya masati, yego nyine tugiye muri gym. Aravuga ati sabasi happy gym day, aravuga ati yego rwose ntaribi si mwiza wa gym. Batwereka Kadiri ngategereje, urajya ndebera ukuntu abahungu tubinkunguzi. Ibari ibintu mu buzima nakongera nako nuko nawe ndi umwana icyo gihe nafite nka 18 ninginga ngo umukongo winyanga ngo ningiye tuzabana afite 18 nkiri muri secondaire sha. Nuko wirabwa atari ko se kuyu mukobwa adasanzwe atinda uyahita yitangura ngatereka ngiye ko gukorera icyayi. Uyu muhungu afite amafaranga ariko nago yakwigeza kuri ba Ozan. Batwereka ku ruhande nanone amasara yari icuma barategereza. Uyu nawe nibwo ari kugera mu rugo ategereje nyamugabo w'ishyano ngatahe ameye avugiye ku bintu bimeze, ariko wapi yageze mu rugo asanga inzira kumuhamagara, agera mu cyumba cyabo kiri kumuhamagara. Yitegereje neza aravuga ati kandere mbu umugabo yandikiye na message ndebe, abona na message ahitamo kumuhamagara. Ukarwamagara meti kandi meti afite gahunda yo kugenda, dore BBC ngahita zabyica te niko ako mwiriki wibuke ko nakazi nta mukozi dufite akazi kandi kanyu uyu munsi mwari guteka weho na umugabo mwari guteka kuko namutadutekeye biragenda bite. Aravuga ati ingibi mu muri kwigira iki, aravuga ati wanditse ariko kandi aravuga ati wabona ugwamagara meti twahwegeye muri gym, ariko numvisha ari kumbwira amagambo ngo ari kuri telefone, numvisha ari kuvuga ngo amatike y'indege yateguye ngo na passport ngo zirateguye, ariko simbizi nubwo yambwiye ngo agiye muri gym. Naza ahita mugira injajwe bya bindi wa mwana muri zinyine, naza kumbwira ati nyamara nuko nguko byagenze, naza wakabihakana kuko n'ubundi
nazisanzwe azi ko uyu mugore kari bibisi kari umunyamatiku nyine ni umunyamazimwe ninjajwa ariko ati ubwo sibyo ushaka kwa nibiki ati nyamara ibyo ni kukubwira nibyo numvise ati nge numvise ariko ibyo by'amatike y'indege nimba ari ahantu yarage simbizi nazagiramo akantu k'ubwoba ijisho riratukura riba nyiri ryanjye batwereka ko uruhande nanone uyu nguyu ari gupakira yageze kuri uyu nguyu ati pasiporo zirari zirateguye ibintu byose namaze kuba nabitegura ati rero uri ikintu cyo gihe ngo tugende aravuga ati ese basi urishimye aravuga ati uyu munsi ndishimye gusa mfite ubwoba nubwo mfite ubwoba bw'ibyishimo igihe nyine wishima ukumva umutima wowe ufite akantu ukumva umeze ukuntu aravuga ati ndishimye cyane ati ikintu cyo gihe rero itegure ducike tugende reka tugende natwe tujye kuba twishimye aravuga ati ndetse kandi ikindi wumve ko ntazigira nkusiga aravuga ati koko satego rwose ati ubu ngubu inzozi zanjye nawe zigiye kuba impamo ati gute ati ubu ngubu ese nzagenda byuka nkumva iruhande rwanjye umuhungu ati wahubwo buri uko witsamuye buri uko uhindukiye umubiri wawe uzajya urakora ku wanjye aravuga ati koko se mwana ntabwo nabyemera ati ibyo ngibyo nibyo zari inzozi zanjye ibyo nibyo byifuzo nahajya Imana buri gihe mvuga ngo nzabona umugabo umeze gutyo none Imana ko kiramumpaye bwahe kagiye kwira umugabo w'abandi araza aramuyambira ariko avuga ko atiteguye aravuga ati reka manze najya mu rwerero ndaje tuvugane kumbe mu nzira hari undi rukuze yarakaye shitani yarakaye umuyuda yarakaye dore ukuntu aba yarakaye umujinya ntago nabyemera bahita twerekana none wa mugore ko ati ibingibi ni biki ibingibi koko se biri kuba cyangwa umugabo arata abagabo rabisitwa twibere nk'abaje mapfu nta kintu twiteho mu rugo abagore bubona bawe nibutse ukuntu hari ibyo nibutse di ibuka papa wawe nawe urahita uvuga ko abagabo twagowe nawe ntubyibutse aravuga ati ariko se kandi nibiki urimo urarira cher byagenze bitari wakubabaje warwaye aravuga atoya ahubwo ni stress mfite ndananiwe mfite na stress nyinshi amaze stress mfite niziki ahubwo ati stress mfite ntago wabyumva ati ngwino hano iturize mama cya cyiza cy'umugabo ibi niyo mavura abakobwa tujye tubabwira ati mwakobwa mwe uve muri ubwo busambo murimo ibyo ni imico y'ubugegera dore ukuntu umugabo aryoha ngibisi cher ntabikora abikora kangahe ubabara inshuro zinga ubabara amajoro angahe kakuwede ko kuri ruhande uyaje akunegwa amagarangera tangira ati tugende rero tugenda ati nande kunywa amazi kandi warumbwe ngo ujye mu rwerero ati nibwo najyayo ati nanjye ngiye kwa nigushyushya imodoka igira uze duhite tugenda uyahita zakunino atangira gupakira neza yinjira mu modoka anjira nagiye muri toilette agiye guhita agiye kwihagarika raje nakagiye gusoba raje agera ku gipanga ahita gifunguza telekomande ngo gifunguke igipangu kikimara gufunguka maze ngo byagenze bite gasani tugaruka kuri no uriya hari uwo yabonye arikanga none hakuno ku ruhande yaravuga ati kanyende cher buraya ntegereje ngo abagore turatinda ngiki kanjye kureba cher uyu batwereka ubwo yarari kwikanga kuri no yabonye nazi n'imodoka yiparitse kimara gufungura igipangu nimwe bifunguzwa na telekomande arikanga uyu naje hakuno kurande ngarebe cher ageze kure itabona byakomeye amazi ndagagwa kirigagande nabwo ati mana yanje ibi ngibi none ni ibikinda bigenza gute mwokagera Imana mwe ati umva basi uransize nsubiza uyu mugabo araceceka baramubwira ati none uransize asize umugore we ejo bundi bakoze ubukwe nta n'ameza biraciyemo none aramusize ajyanye n'ihabara urajya undebera n'ibindi byavuga ngo mushake ngo ibiki biriya bintu ntabwo bikora by'amafaranga uricuze n'uwo musige musenya buri gihe shitani wabateye n'uwahe kajina Yesu nuko yaravuga ati ntago nabyemera ibyo urukumbwira koko ntago ndi kubyumva aravuga ati ibyo bambwiye koko nibyo ati ndetse bikubwiye ati wa mugore wa sokuru wawe yambwiye ko ugiye guhita ugenda ngo ndetse mubishe n'iby'amatike y'indege ese koko nibyo urugutoro kuri kugenda aravuga ati ibyo urukumbwira ntago mbizi aravuga ati umva ati nari nararosize inzozi kuva na kera hose nari nararose ngo tuzakora ubukwe nitumara gukora ubukwe tuzatembera n'isi byandi byo bita ngo ni honeymoon muri honeymoon tuzatemberane nyuma y'amezi abiri turi muri honeymoon duhita tuza imbere y'umuryango tuvuga ngo wenda twishimiye kuba tuzagira umwana twishimiye n'ibiki nyine urumva n'akantu gasanzwe none uyu munsi w'ibyishimo byacu urageze ikintu cyo gihe nari ngukeneye kuko nshaka kukubwira ijambo ryiza aravuga ati ntago wabyumva ari ikintu byose rukubyangiriza ati gute se nikubyangiriza ati frustration gwere uyu munsi ugiye kuba papa ati ko mbona utishimye se kandi uyu mugabo yaricecekeye ati gwere uyu munsi ugiye kwa papa ayo magambo Angela nawe yarayumva gukora kumbwira ati frustration ugiye kwa papa Angela yarayumvaga uyu yaravuga ati ko mbona utishimye Angela iryo jambo arita mu gutwi ati
ngwiki ubundi birashoboka umugore mushobora nk'uko umukobwa ashobora kuza b'abahungu b'abapfapfa nyine bajya ibaze kurarana n'umukobwa muri ghetto muba bazima mwake nuko kabera jya mbona umukobwa mushobora kubana muri ghetto n'umugore mushobora kubana nta mwana wari wazamo wenda birashoboka abapfapfa wasiga umugore ukagenda ariko sajemo kese y'umwana wabigenza ute ariko wakoze subscribe ati ntabwo ubyishimiye kuba ngo utwite basi binge ntabwo ubyishimiye ibyishimo byanjye byose ushaka kubyangiriza ese basi reka mbwira reka nkubaza ikintu kimwe ntabwo ushimiye kuba basi ugiye kubyarana nanjye ko ndikubwira aravuga ati uya nagaruka ngo nyine ngo aravuga ati nyine ibyishimo byacu birabaye njye nawe nyine urabona igihe cyacu kirageze ugiye kuba papa bya bindi twe twaravuganaga kuri phone bya bindi nyine n'abatini bari guteretana ngo nzakubyarira gahungu nikubwo ubutini bavuga ngo nzakubyarira gahungu nawe rero n'ibyavuganaga kuri phone ngo bakira abana ngo zari inzozi zabo kumbe nagazi ko byahinduye imirisho akimara kubona Angela umushuti we umujyanama w'umukozi we aravuga ati ariko igihe navugiye ko ndiko nutishimye nibiki aravuga ati oya nagaruko nishimye nyine nuko nanjye bintunguye urabona nge nawe urabona nago twamenyana ati oya ati reka njye muri toilette ati ugiye kuyiguye gukora iki se muri toilette atoya reka nigire muri toilette cyangwa ari inda washize muri karakageto kawe kumbe nukazi ko ari Angela aratiriza ngo yinjire muri toilette ya nyubako kumbe dore Angela yitsimbye uyaraza arabanza araveya babyita kuveya aracunga check it out aravuga ati kamanze nareba gara check it out kumbe hakuno uyahita yinjira ngo atari kuse nibiki ati ningiye muri toilette nyine nabindi ari bya hakuno ahita abona kagakobwa nawe kihishe aravuga ati uyu mukobwa amaze kumbera ibamba yabyiyumviye bari kuvuga ngo aratwite ese araza gukora iki ejo bundi kuba DJ nzababwira ngo mujye kubasaba iyi filime runaka hari sere ngiye gutangira nyine bisanzwe muzayikunda nyine bahita twereka ku Rwanda aravuga ati umva rero ati njye bingibi kubikubwira nkabona nacyo kubwiye bisa nkaho utishimiye kubyarana nanjye wari kumbwira nkabimenya uyarabyumva byose wari witeguye ngagiye gutwara umugabo wandi ngo barakundanye ngagende isosi gwemo inshishi abandi bari gutongana agatoya nuko ngewe ntengushwe nyine nabikubwiye na mbere hose ariko urambwira ibiki niba utabishaka mbwira basi nkureme ndatoya nuko nge bise ati mise nyine numva ari ibintu bintunguye nta kindi bigutungura se ntabwo twashakanye teguye kwa papa ibi se uyu mugore n'umugabo uratekereza ariko wambabari nanjye nane ubwaye ntabwo twamenyana kumubwira umunabi kukamwiciye gahunda yo kutorokana n'uwakunda ati nanjye nane ntabwo twamenyana urumva ibi bintu byo guhita umbwira ngo rwose ngo meze gutya na gutya nanjye ibi ngibi ndi kumva atari ngewe ati rero mbabari ntawe yandi mahitamo nanjye mfite aravuga ati ariko urazi n'ikindi urikunda icyo maze kukubona nuko wikunda tugize ngo iki uravuga ngo ndikunda tugende bazimya itara Angela musiga hakunino bemeze bite Angela asigaye muri ya nyubako none bavanye ku ruhande Angela usigaye muri inzu ubwo Angela bayiwande wirukira ugusiga ugasiga ugira ute umutima wawe wabivuze ndabizi hakuno kuba rutegereje wa muhungu disi windushyi ahungu bindushyi tubaho turacyari ako sindimo pe imana ibyo akoze birahagije naho za Canada tsige noherezo n'imyenda urumva koko tsige noroshye muri za Greenland tsige noherezo imyenda ahita abwira umukecuru ati umva umwuzukuru yenda mukunda kandi ndamukunda byo gupfa ati ndakwinginze uzabimfashemo baravuga ati natwe tukurebye ukuntu ba wamaramaje tubona watuviramo umukwe mwiza ariko umwanzuro wibuke kuturuka ku mukobwa icyo tuzakorana kumugira inama tukamubwira nyine ibyiza byawe uko tukumubona nuko dufite experience y'urugo nakagira amahitamo yo ku giti cyaravuga ati genda byishimiye cyane aravuga ati okay nibyo ngibyo rero turi kukubwira ndetse ibiko byagira ko ariko kose wihangane kuyu mukobwa mutegereje ko batinze gutaha ariko ntago bizasubira aravuga ati oya hubwo nanjye mitse nkaho natumye mutegereza cyane nkatuma muhagarara ati gusa naza mumubwire kizindabyo basari nako simumubwire kizindabyo ari nge wazizanye kuko bisa nkakindakaririye ashobora guhita atabyumva neza cyane ati nako ngako ndi kubasaba nuko batwereka ku ruhande uyu mugore ari kuvuga ati ariko uyu mugabo ajya yavuye kwiyambura avuga ati uretse tukaryamana n'ubure cyari ahangaha aravuga ati ndahangayitse cyane ati papa nazi uyu ni papa nazi nyine ibyo ni kukubwira ntabwo wabyumva ubu ngubu ndamutse nkubwiye ibanga rikomeye mfite ku mutima wanjye ntiwabyizera aya makuru namaze kumenya ateye ubwoba cyane ku buryo utabyumva
iyo usa ngo sinjye wayumviye nanjye ubwanjye nari guseka cyangwa se nkabona undi muntu reka kumwita umusazi atari ko icyo kiwangura uko ufite wa mugore ni igiki uzi ko nagira ukuntera ubwoba aravuga ati nibiki se kandi ushaka kumbwira aravuga ati uzi ko Angela ari umwuzukuru wa papa wanjye uyu araseka ati reka ubwo bishoboka bite kari agakozi abonye umugore yabayisereye aravuga ati karagakoze turavuga ko uramukozi se ashobora kubana nawe ari umwuzukuru wa papa wawe bishoboka bite se kandi byaragenze bite ntabwo atibyo ntabwo bishoboka ibi bintu ntabwo bishoboka nta kuntu umukobwa yaba ari umwuzukuru w'uyu muzehe ese bizacure mugambi naje dukomeze n'igice gikurikira Imana ikomeze kukurinda Angela abaye wande ese ko dusize nanone meti bamaze kumbwira ko atwite arabigenze ko umugore atwite arabigenza ati ko dusize Kadiri nawe amaze kwisobanukirwa ati nanjye ngomba kumaramaza Kadiri uratsindira Angela nanjye ajye mu rukundo rwe I don't know either nazi umugambi uragenda bite uriya muhungu bamwimye inzu mwokagira Imana mwe mwasiga mukanza subscribe koko kugira uko noneho kugira uko mbahaye agasobanuro mukazajya mukabona mu mbere reba niyo video nshize kuri screen yawe ndaje